si uyu nguyu ni igikoresho cya FPR ikoresha mu gutuka abantu, mu gusebya, kuhora atuka izindi mpirimbanyi, kuko ntago byumvikana, kuko uyu mugore ubundi yibasira abantu barwanya ubutegetsi bw'u Rwanda. Mbese uwo ari we wese utavuga neza ubutegetsi buriya bwa iriya sisiteme ya Kagame ya RPF, uyu mugore bahise bamukodesha ni igikoresho direct cyo kwita yibasira abantu, agatangira kubatuka, nta discipline agira, aratukana, agatuka abantu kuri ba nyina, kuri ba yani ku babyeyi bose aratuka, mbese nta discipline afite. Kandi istoshe uyu nguyu uyu Mukankiko Sylvie musaza we yari mu Nkotanyi. Nejo bundi igihe FLN itera igihe cya 2018 musaza we ari mu babantu leta yiyambaje mu kujya gukora iki nka reserve force mu kujya kurwana muri Nyungwe. Ise ni umuntu wakoreshaga ya FPR yaramukoresheje mu gushinja abahutu bene wabo, turumvikana, abashinja abakora avuga aba bantu barishe akabasheta ku Nkotanyi. Sasa njye nibaza uyu muntu adaha agaciro ati yanyweye mbese amaraso ya bene wabo agahitamo kubagambanira, ubundi ni ikirumira habiri ku bahutu arimo akababesha, ku batutsi nabwo agashaka kugaragaza yuko ko abatuka avuga ku bya genocide, uzumva ukuntu avuga abatuka mu gusenga ngo abicanyi gusa nta kintu na kimwe cyo ku cya leta ubwicanyi ikorera abantu ashobora kuvuga. Ikintu cyose kibabaza FPR uyu Mukankiko ntashobora gukivuga. Sasa nibaza uyu atari umugambanyi ni iki? Ni umugambanyi kandi abantu bakamwishuka ngo uyu muntu ngo ni muri opposition. Opposition ya wapi? Na opposition ya Mukankiko. None se uko mumubona mwebwe mureba abantu ubu abantu yibasira, uzumva izo Nkotanyi inkozi z'ibibi, ariko ntabwo avuga kuki adakomoza nazadukomoreze avuge ku rupfu rwa se, avuge n'icyamwishe apana kuhora abesha abantu opposition anayidanganya, hanyuma akaza no gutukana gusa. Namaze kine prono nk'uko asanze ayikina, ariko ikohora atuka abantu akibasira ababyeyi. Hari foto ye basakaje yakunanaga n'umuntu aramugera ifotore ugaragaza ikibuno, umuntu aramufotora nawe aracyohereza ikibuno cya Mukankiko kirasakara hari hose. Iyo foto irahari, yafotowe n'umusore. Ibyo bintu ni bike. Ese umuntu nk'uyu nguyu wifata video, wifata ifoto n'ikibuno cy'akakishyira ku karubanda, uwo muntu murumva gutuka abantu, nibyo tuzahoraho? Umwanzi wacu dufite ni umwe, ni Kagame na sisiteme yashyizeho. Hanyuma ngiye ngafata umwanya wo kwibasira kanaka, numvise atukana atuka umubyeyi umwe w'umupasiteri
witwa Coleman aramutuka aramutuka ntushobora no kubaha basi yubahe no umubyeyi mugenzi wawe uramutuka umutukira ibye aba bantu bakomeza kwishushanya kuri opposition ngo bitwa ko bose ese wowe ufite ubuntu wawe musaza wawe numuntu na ubwawe ukorana na leta igukoresha mu gutuka abantu musaza wawe nawe ni ayikoreramo nizi sa force nawe awarakindagura abantu kubera iki kuki wibasira abandi bantu uhora batuka buri munsi kubera iki kubera iki si byiza iyubahe uri umumama ese ni wabyabya byose warabyaye kuki utuka abantu uhora utuka abantu urabatukania nini ntago byagakwiriye ntago byagakwiriye utukana utukutukana kwawe ntacyo bizakumarira nta n'ikintu bizakugezaho bya byose warabyaye nibo utaranabyaye ukabuni ngumba nabyo ishimira imana kubi ubwo niko niko yabihisemo ariko reka kuhuru tuwibasira abantu ba opposition wibasira uto dufaranga bagwa bo kugira ngo wibasire bagenzi bawo bazatukurutsa ese uri mfura kurusha kayumba wo uri igiki ndagukebuye gabanya gutukana iyo dio ikugereho